بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ركتوري برهمي الأسرة من خلال السيرة النبوية ومرجانغو مبيجاني نمتكين هم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم إيوها فزقو مرجانغو هم فيكي هم فيكي كيانغو سنيكي دو صبانو تيرغو مجرامبو ومرجانغو مرجانغو ني جامبو ريغاري مبو إسلام rikeneye ubusobanuro ari nayo mpamvu nari nateguye isomo nanone dushobora kuba twakurikizaho nyuma yuko twari twararebeye hamwe isomo ryanye na fiqhu sabri wa sala gusobanukirwa ukwihangana no gusenga akamaro kabyo mu buzima. Reka rero twinjire mu kindi gice cyitwa al usratu min khilali sirati nabawiya. Iyo havuzwe umuryango tugendeye ku mateka y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, niki twiga mu jambo cyangwa se muri iryo jambo umuryango? Mbere ya byose, kwanza iyo havuzwe umuryango ubundi humvuga ibintu bigera kuri bibiri. Azawjiya, mu rurimi rw'Icyarabu iyo havugwa azawjiya haba havugwa ibintu bibiri muri buri kimwe cyose. Ni nayo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala muri suratu najm muri Qur'an aya 45 kugeza kuri aya 46 Allah aragira ati wa annahu khalaqa azawjayni adh-dhakara wal untha wa annahu khalaqa azawjayni adh-dhakara wal untha. Ati kandi nanone Allah subhanahu wa ta'ala yaremye ibitsina byombi. Allah yaremye ibitsina byombi, adh-dhakara ibyo bitsina ni bihe, igitsina gabo, wal untha yaremye n'igitsina gore. Allah yaremye igitsina gabo arema n'igitsina gore, min nutfatin idha tumna, ibyo bitsina byombi bikomoka mu ki? Bikomoka mu mazi. Kubera yuko iyo umuntu agiye kubaho arabanza akaba amazi iminsi ya mbere igera ku minsi 40 nkuko biri muri hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Iyo umwana ari mu nda nyina aba ari amazi mu minsi 40 ya mbere, aba ari amazi mu minsi 40 ya mbere. Nutfa aba ari intanga, idha tumna ni umuntu aremwa mu ntanga igihe zisohowe, no kuvuga ngo cyagiye zisohowe mu gitsina cy'umugabo zikinjira mu gitsina cy'umugore, nibwo iremwa ry'umuntu riba rigiye gutangira. Aha rero Allah subhanahu wa ta'ala muri aya arashimangira kubaho k'umuryango ko guhera mu kubaho kw'ibintu bibiri, kuvuka kw'igitsina gabo no kuvuka kw'igitsina gore. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala muri aya gashimangira yuko mu byubaka umuryango harimo umugabo n'umugore. Wa almuradu azawjiyya min jihati alkhalq wal insha, ibi ngibi nicyo gisobanuro cya azawjiyya min jihati alkhalq wal insha, uburyo Allah yaturemye yabanje kurema Adam. Ubwo Allah aragira ati ya ayyuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yemwe bantu nimugandukire nyagasani wanyu Allah subhanahu wa ta'ala, we wabaremye abakomoye muri nafsi imwe, yabaremye abakomoye mu muntu umwe ariwe Adam. Uwo niwe muntu wa mbere wabayeho Adam imana imaze kumurema. Allah aragira ati wa khalaqa minha zawjaha, hanyuma Allah arema muri Adam amukuramo umugore. Ni ukuvuga ngo Imana subhanahu wa ta'ala yabonye ko kugira ngo umuryango wuzure hagomba kubaho umugabo n'iki n'umugore. Ni nayo mpamvu Adam amaze kuremwa Imana yamuremeye umugore kugira ngo ikitwa azawjiya cyangwa se ikitwa umuryango kigire gute kibashe kuzura. Wal usratu laysat faqat inda al muslimin faqat fahiya kadhalika ma'rufa inda ghayri al muslimin. Nanone iyo twiga umuryango ntabwo iyo tuvuga umuryango biba ari umuryango gusa mu bayisilamu, ahubwo umuryango ni ijambo rigari no mu batari abayisilamu. Ijambo ryitwa umuryango bazi icyo ari cyo, umuryango ni mu bantu bose yaba ari abayisilamu n'abatari abayisilamu. Iyo havuzwe umuryango bazi umuryango icyo ari cyo, rino jambo rero ni ijambo rikoreshwa hose. Wa fi kadhalika maqsad au maqsid al walidiyya والوالديه هي صفه الوالد والوالده ثم الوالديه كذلك بمعنى الولد والبنت كما جاء في قوله تعالى يوصيكم الله في اولادكم. نانوني iyo turi kuvuga umuryango tuvuga kucyitwa alwalidiyya. Ijambo alwalidiyya rishobora gukoreshwa mu bice bigera kuri bibiri. Hari aho bavuga alwalidiyya havugwa alwalid walwalida. Alwalid ni se cyangwa se nyirurugo ufite abana wawundi bita papa. Alwalid ijambo alwalid cyangwa se rishobora gukoreshwa tuvuga se cyangwa se data cyangwa se papa cyangwa se baba mu Giswahili, hanyuma alwalida bikama mama. Ni ukuvuga ngo rero ibi nabyo ni ibyubaka umuryango, papa na mama, ibi ni bimwe mu bikora umuryango kugira ngo ubeho. Kadhalika iyo havugwa alwalidiya hashobora kuvugwa alwalad. Alwalad muri Qur'ani iri jambo ryagiye rikoreshwa havugwa umwana w'umuhungu n'umukobwa, ariko Imana igakoresha alwalad nkuko Allah avuga ngo yusikumullahu fi awladikum. Allah subhanahu wa ta'ala arabategeka, Allah subhanahu wa ta'ala arabaha itegeko mu bijyanye n'umutungo musiga yuko abana mubyara bagomba
kugira uruhare kuri uwo mutungo. Allah yakoresheje ijambo fi auladikum, ijambo alwalad mu rurimi rw'icyarabu no muri sharia y'Uislamu rishobora gukoreshwa hagamijwe al ibnu wal bint, umwana w'umuhungu ndetse n'umwana w'umukobwa. Kadhalika iyo turi kwiga isomo rya maqasidu cyangwa se ad-daruriyatul khams, hari ibintu b'Uislamu bwaje kurinda bigera kuri bitanu. Ni ibintu bikomeye cyane ubusilamu burinda igihe cyose mu buzima abantu babamo ku isi. Harimo icyitwa hifdhun nasl. Iyo havuzwe hifdhun nasl, no kurinda umuryango, kurinda ubusugire bw'umuryango, kurinda umuryango. Rero w'Uislamu bwabigize ikintu cy'agaciro mu bintu bikomeye cyane bitanu w'Uislamu burinda, harimo no kurinda ubusugire bw'umuryango. Ibi byose rero biratuganisha ku gusobanukirwa yuko umuryango ari ikintu gifite umwanya ukomeye cyane mu dini y'Uislamu. Kadhalika maqasidu fihi kadhalika maqasidun fi usratin fitriyah wa hiya muradullah fi ijtima'i ar-rajuli ma'a al-mar'ah fi ittifaqin wa 'aqdin wa huquqin wa iltizamatin wa kadhalika min ajli ta'miri hadhihi ad-dunya wa kadhalika bi'imarati al-akhirah fadlan 'an maqsad at-tuma'nina wa al-mawaddati war-rahma. Nanone ntabwo twakwirengagiza yuko iyo tuvuze umuryango n'agaciro kukubaka umuryango, harimo ko ubuyisilamu bwadushyiriyeho umuryango kugira ngo bubashe gusigasira kamere Allah subhanahu wa ta'ala yaremanye abantu bwa mbere, ariyo kamere yo kubaho k'umugabo n'umugore, bakabasha kugira ibyo bumvikana kugira ngo babane mu buryo bwemewe n'amategeko. Nibamara kubana mu buryo bw'amategeko, babashe kubasha kubaka, gutera imbere, kubaka isi no kuyitunganya no gutegura neza imperuka yabo kugira ngo bazahure na Allah subhanahu wa ta'ala abishimiye. Ibyo byose rero kugira ngo babigereho bisaba yuko urushako rwabo cyangwa se n'umubano w'umugabo n'umugore ugomba kurangwa n'ituze n'urukundo no kugirana impuhwe, nkuko Allah subhanahu wa ta'ala bishimangira muri Qur'an. Aho Allah agira ati wa min ayatihi, no mu bimenyetso bya Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, harimo ko Allah subhanahu wa ta'ala yaturemeye abagore abakomoye muri twe, abagore Imana yabaremye bakomoye mu bagabo, kubera ko Hawa cyangwa se Eva yakomotse muri Adam, bisobanuye ngo abagore bavuye mu bagabo. Imana turemeye abagore ibakuye muri twe ubwacu. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, impamvu nyamukuru yo kugira ngo umugabo abashe kubana n'umugore, litaskunu ilayha, no kugira ngo mubashe kubona ituze muri kuye kuri abo bagore. Walidhalika, mu mpamvu zikomeye cyane zituma umugabo abasha gutunganirwa hano ku isi harimo kubona ituze mu rushako. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Ahanga muri aya hakabonekamo n'inyigisho ikomeye cyane yuko kuri buri mugore wese wubatse yarakwiye guharanira guhituza umugabo we no kumurinda kuba yabura amahoro, kubera yuko buruko abura amahoro ni nako hari ibyo adatunganya mu nshingano yategetswe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ati litaskunu ilayha, impamvu nyamukuru yo kugira ngo umugabo n'umugore babane babashe kubaho bari kumwe no kugira ngo uyu mugabo atuze, kubera ko natuza biraza kumufasha gutunganya za nshingano ubuyisilamu bwamugize hitegeko. Allah ati waja'ala bainakum almawaddata aw waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ndetse kandi Allah subhanahu wa ta'ala shira hagati y'umugabo n'umugore mawaddatan, urukundo wa rahma n'impuhwe. Ibi bintu bibiri ni ibintu bibiri iyo bibonetse mu rushako, urushako ruba ari urushako rufite imbaraga, ruba ari urushako rwiza ruryoshye n'abarurimo bararyoherwa. Almawadda, urukundo wa rahma n'impuhwe. Iyo hagize kimwe kibura, iki gihe urugo ntabwo rubasha kugira imizi ikomeye, ntabwo rubasha kugira imisingi kugira ngo urushako, kugira ngo umuryango ubone umuryango ushyitse, ugomba kuba ari umuryango urangwa na bino bintu bibiri: almawadda, urukundo wa rahma n'impuhwe. Kugeza ubwo abamenyi batubwira bati ahari urukundo n'impuhwe ziraboneka, n'ahari impuhwe n'urukundo rurashoboka. Ni nayo mpamvu ibi byombi Allah subhanahu wa ta'ala yabivuze muri no ayimwe. Imana isoza ino ayivuga iti inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, ati kandi mu kuri muri ibyo ngibyo harimo ibimenyetso kuri babandi babasha gutekereza. Babandi babasha gutekereza nibo babona ko Allah subhanahu wa ta'ala ari umuhanga mu kuturemera umugabo akarema n'umugore, ndetse no gushyira urukundo n'impuhwe hagati y'abantu babiri. Ni nabo babasha gusobanukirwa yuko iyo urukundo n'impuhwe bibuze hagati y'ababiri babana, icyo gihe urushako ntabwo rushobora kuba rwarama. Wa arqa hadhihi almaqasid iqamatu al'ubudiyyati lillahi azza wa jalla, ikintu gikomeye cyane kurenza ibindi byose muri maqasid, mu mpamvu nyamukuru zituma umugabo n'umugore babana bakubaka bagakora umuryango. Iyi ni impamvu nyamukuru abantu bagakwiye gushyira imbere, niyo bita iqamatu al'ubudiyyati lillahi wahda, gushaka ndetse no kugira umuryango byagakwiye kuba impamvu nyamukuru yo kwimakaza impamvu nyamukuru Imana yaturemeye, ariyo impamvu yo gusenga Imana tutayibangikanya n'icyo ari cyo cyose. Kubera yuko iyo urugo cyangwa se umuryango udatuje, umuryango urimo ibibazo, burya
nacya gice cya ibada cyo gusenga Allah subhanahu wa ta'ala cyo kugira umwanya wo kugaragira imana nacyo kigiramo ikibazo umugabo wese yafite ibibazo mu rushako rwe no mu swala biramukurikirana no mu gusari ntabwo ashobora gusari ngo tuzi igihe ahagaze mu swala na ibada ntabwo ashobora kuryoherwa nazo igihe iwe mu rugo bitameze neza walax n'umugore kandi nawe nuko igihe cyose utumvikana n'umugabo igihe cyose uhora mu ntambara zitarangira n'umugabo n'iterambere ry'urugo riragora cyane yuko mwarigeraho hatta no muri ibada no mu byo mukorera Allah subhanahu wa ta'ala bya bibazo biragaruka bikadistabinga bikabatesha umutwe muri ibada bigatuma na ya masengesho ya ukuruta yatunganya kubera yuko twavuze ngo inkinge byiri urukundo n'impuwe ibi nibyo bibiri bikomeye cyane mu rushako Allah tubwira iyo bibonetse urushako ruba urushako rufite imbaraga iyo bibuze rero bano bantu nibabane neza nta rukundo ruhari nta mpwezi hari ikigiye na cya gice cya kabiri cya ibada dukorera Allah subhanahu wa ta'ala nacyo ntabwo dushobora kugitunganya walidhalika kugira ngo bitungane mu musigiti bigomba gutungana kuvaho abantu batuye imuhira ikiro ni ikintu gikomeye cyane maqsad nkuru impamvu nyamukuru irenze izindi zose yo kugira umuryango no kugira ngo abantu babashe gusenga Imana neza no kuvuga ngo umugabo n'umugore igiye babana bagomba kubana batekereza yuko bagomba kugira umubano wabo ikiraro gituma binjira mu ijuru ntibagire umubano wabo ikiraro gituma binjira mu muriro kubera ko rwa rukundo n'impuyo bimaze kurangira birangira hakurikiye guhimana iyo hakurikiye kuguhimana birangira binashoboka yuko umwe muri bo yajya mu muriro bitewe n'ibibi atangira gukorera mugenzi we ikiraro ni ikintu gikomeye cyane wazawujiya umuryango iyo havugwa abantu babiri umugabo n'umugore ni ikintu kinini cyane kugeza ubwo hari abamenyi batubwiye ko hari n'icyo bita zawjiyatu fil ba'thi wa wal jazaa hatta no mu ijuru aba bantu babiri hari umwanya wabo muri al janna kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati inna ashabal jannati al yawma fi shughulin fakihun Allah aragira ati inna ashabal jannati al yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al ara'ik muttaki'un Allah aragira ati mu byukuri abantu bo mu ijuru abantu bo muri al janna uyu munsi bahugijwe n'umunezero w'ijuru n'ibyishimo barimo mu ijuru Allah akagira ati hum wa azwajuhum bo ubwabo n'abagore babo bisobanuye ngo umuryango ntabwo urangirana n'isi gusanga ni mu gihe upfuye birarangiye no muri aljanna hazaba harimo umugabo kubana n'umugore bisobanuye ngo umuryango Imana yawugize ikintu cy'agaciro ku buryo no mu ijuru abantu bazaba bari kumwe n'abagore babo hum wa azwajuhum Allah aragira ati bo n'abagore babo fi dhilalin bicaye mu gicucu ala al-ara'ik muttaki'un bicaye ndetse begamye mu bitanda byiza bifite imisego myiza cyane Reba buno buzima bisobanuye ngo twari dukwiye kubara yuko umuryango dufite imiryango twubatse hano ku isi imiryango yacu twari dukwiye kwitunganya kugira ngo ubu buryohe tububemo hano tuzanabukomereze mu rajanna kuko igihe utubahirije kwa kuri na ya mategeko w'Islamu bugutegeka bishobora no kuba impamvu yo guhanwa ku munsi w'imeruka walidhalika Mwenyezi Mungu agaragaza yuko agaciro k'umuryango gakomeza kugeza no mu ijuru yuko abantu bazaba bari kumwe n'abagore bicaye mu bitanda byiza bifite imisego myiza begamye bari mu bicucu bari guhabwa imbuto z'ubwoko bwose muri aljanna walidhalika abantu twabakwiye gutekereza kuri iki ngiki Allah subhanahu wa ta'ala muindi aya kavuga ati walladhina amanu nababa ndi bemeye Allah subhanahu wa ta'ala wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin hanyuma n'imiryango yabo ikabakurikira imiryango yabo nayo ikemera no kuvuga ngo umugabo n'umugore bafite iman bemera Allah subhanahu wa ta'ala bagatoza n'abana babo bagakura bari muri iman bemera Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu agaragaza agaciro k'ubu burere mwahaye abana nakahe gaciro Allah aragira ngo alhaqna bihim dhurriyyatuhum no kuvuga ngo abo babyeyi bemeye imana bazinjira muri aljanna kubera igihembo cyo kwemera alhaqna bihim dhurriyyatuhum Allah aragira ati nabana babo nabo tuzabinjiza mu ijuru babane n'ababyeyi babo Allah aragira ati wama alatnahum min amalihim min shay ay ma naqasnahum shay'an min thawabi a'malihim ngo kandi ibihembo by'ibikorwa byiza bakoze bakiri ku isi nta na kimwe tuzagabanya tuzabaha ibihembo byabyo byuzuye n'abana babo tubaha ingororano bari kumwe muri aljanna urabona yuko rero maqsad nkuru impamvu nyamukuru y'urushako n'umuryango no kubaka umugore n'umugabo papa na mama ni impamvu yo kwimakaza ibada abantu bagakwiye gutinya imana mu rugo rwabo bakarangwa no kugira urushako impamvu yo gushaka ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala kubera yuko buruko mwimakaje imana mugatinya imana umugabo agatinya imana n'umugore agatinya imana mukubaka mu rugo rwanyu imana abana mukabakuza ari abana batinya Allah subhanahu wa ta'ala igihembo ngiki muri no ayiboneka muri suratu tur Allah aragira ati alhaqna bihim dhurriyatuhum abo babyeyi bombi tuzaba
bagashira muri aljanna nabana babo baranzwe na iman bagapfa bafite iman bemera Allah nabo tubakurikiza ababyeyi babo babane nabo muri aljanna Allah aragira ati wama alatnahum min amalihim min shay nta na kimwe tuzagabanya kubikorwa bakoze bakiri kwisi tuzabaha ibihembo byuzuye bitagwanyije Allah gasoza avuga ati kullumri imbima kasaba rahin na buri wese azahembwa bijyanye nibyo yakoze kiri kwise bimana na buri wese nibiba ngombwa yuko hanwa azahanirwa ibyaha bye nta wuzikorezwa umutwaro wa mugenzi we kadhalika mu byo tutakwibagirwa kuvuga nuko mu bihe bya nyuma haje cyo bita al usratul jandariya cyangwa se ibyo bita ngo ni gender balance kuba haraje filozofi yo kuba abantu barashatse kuba bafata umugabo n'umugore bakabagira the same cyangwa se bakabaringanisha yuko ntatandukaniro hagati y'umugabo n'umugore bose barareshya no murushako kugezwa none haje na feminism yo gufata umugore bakamurutisha umugabo kugeza ubwo umugabo agomba kuba hameze nk'iki ameze agomba kuba hameze nk'umucakara w'umugore ibi byo binyuranye na fitratu salima binyuranye na kamere Allah subhanahu wa ta'ala yaremanye abantu kubera yuko Imana irema yaremye Adam ikura mu rubavu rwe Hawa kubera iki Imana itigize nema Adam ngo nirangize ifata irindi taka irirememo Eva cyangwa se Hawa ese byari binani gisubizo ntabwo ari byo imana ntiyari naniye gufata itaka ngo ireme adam ifata irindi taka ireme eva ariko yamaze kurema adam umugabo imukuramo umugore we bisobanuye iki bingibi bisobanuye ko ntabwo bishoboka yuko umugabo ashobora gutera kimwe n'umugore abadan umugore afite ukuri afite ijambo ntabwo agomba gutsikamirwa ubuyisilamu bwaje bumuha agaciro ubuyisilamu bwaje busanga abana b'abakobwa bavutse bakiri bato bahita bicwa ubuyisilamu bibara yuko ari icyaha bwamagana uwo muco buhereza ijambo umukobwa kugezwa ubuyisilamu bwamugeneye inkwano agomba guhabwa kandi inkwano nize ntawe agomba kuzisangira nawe ni nawe ugomba kwaka izo ashaka nta n'ugomba kumuha ibitekerezo muri izo nkwano ubuyisilamu bugena ko umutungo w'umugore mu shako ari umutungo we n'umugabo atawemere kufataho keretse umugore agize cyamugenera kandi uyu mutungo w'umugore ukoresha icyo ashaka atabanje gusaba uburenganzira umugabo mu gihe umutungo w'umugabo umugore ufite mukuri ariko umutungo w'umugore ntabwo umugabo ufite mukuri keretse aramutse amugeneye ibyo ashaka ibi byose ni ibigaragaza agaciro yuko ubuyisilamu bwazamuye umugore bumuha agaciro kugezwa Allah avuga ati wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat almaw'uda ni babana bicwaga bakiri bato ya kugiye kinwa imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ntacyo bazira bazizwa yuko ari abakobwa ku munsi w'imeruka bazabazwa bati bi ayyi dhanbin qutilat ni kiye cyaha cyatumaga bicwa n'uwabicaga nawe azabiryozwa walidhalika ibi byose bigaragaza agaciro ubuyisilamu bwahaye umugore agaciro ubuyisilamu bwahaye umugore fi kulli shay mu bintu byose ubuyisilamu bwagiye buhereza agaciro umugore ama kureshyeshya umugabo n'umugore no kuzamura ijambo ry'umugore ku mugabo n'umugore gutegeka umugabo ibi ngibi binyuranyije na kamere Allah subhanahu wa ta'ala yaremanye abantu walidhalika mwenyezi Mungu aravuga ati walaysa dhakaru kal untha ntabwo bishoboka yuko umugabo yamera nk'umugore ijana ku ijana abadan ikindi kandi hatta ikindi dushobora kuvuga nuko mu mpamvu zikomeye ziri gusenya n'ingo ziri gutera agatanya nyinshi cyane muri ibi bihe harimo kuba umugore atibuka yuko umugabo wari umutware no kumwubaha cyane ko ari mu byatumye ababyeyi bacu n'abakugeze mu myaka y'izabukuru mu mpamvu zabafashaga kubaka ingo zabo zikaramba cyane zigatinda harimo yuko umugore yamenyaga agaciro k'umugabo akamwubaha akamenya yuko ari papa w'abana akamenya yuko ari umutware akagira icyubahiro muha ama nyuma yuko abantu bazanye filozofi yo kwinjiza mu bana ati gender balance bose ni kimwe ntatandukaniro ry'umugabo rugo ntatandukaniro ry'umugore we bose ni kimwe yewe ahubwo bikarangira banarutishije umugore umugabo ibi byabaye impamvu yuko isenywa ry'imiryango ryabaye rinini cyane ibyo se rero bikatugarura ku Buyisilamu ubuyisilamu bukigisha yuko umugore agomba kumvira umugabo we akagendera hasi y'amategeko y'umugabo hanyuma hakanabaho kuganira no kumvikana no kubahana hagati yabo no kuzuzanya ibyo bita atakamuliya la almusawat wa kaifa turasoreza ku kibazo kivuga giti kaifa nastad'i unmudhaj annubuwa fil usrati zawjiyya ni gute twakwigana intwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu bijyanye no kubaka intwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yari ifite umuryango yari ifite abagore yari ifite abana ese ni gute twamwigana kugira ngo natwe tugire amahoro twishime mu nshako zacu ziba ari inshako zirimo imigisha icya mbere nastad'iha bil qur'ani was sunna ikintu gikomeye cyane cyadufasha kugira ngo ingo zacu zibashe kugira baraka zigire imigisha zibashe kugira ituze n'ukureba qur'an inyigisho zayo n'amahame y'intwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibi byonyine abantu baramutse babirebye bakabigarukaho bakabiha agaciro bakabyimakaza mu buzima bwabo nibyo bintu bikomeye byatuma babasha gutuza no kubaka ingo zabo biqiyamiha allati hiya qiyamul ma'ashara bil ma'ruf kubera ko qur'an na sunna bi hari indangagaciro bidutoza n'indangagaciro nkuru kuruta izindi zose ni
قيم المعاشرة بالمعروف التي وعاشروهن بالمعروف مكرر بجيزة بغوري بان مبافتنيزة مبهكية مبتتشي ومغوري واي وروكو يكو من يكو يري وروكو يكو من يكو يمبينيزة وروكو يكو من يكو مجرواي يباشي كونا ميتيا كفورغا وروكو يكو من يبانا باوي وروكو يكو من يشينغانو زابانا وبرده بغابانا إبي بجو سنين شغانو زكومي كذلك ناوي مغوري هاري بجو غومبا كمغابو واي مغابو واي وروكو يكو با مجي يفوني تساكوري بجو سنين وروكو يكو من يكو من يكو مغابو واي يري بجو بجيزة ukaba wamutekera ukaba watunganya iyo myenda y'umujyi agiye ku kazi ukaba wamwegereza izo nkweto ze ukaba wamwumvira ukaba wamukunda ukaba waca bugufi ukareka guhangana nawe guterana amagambo nawe n'ibindi bigiye bitandukanye uko rero niko kwitwa atakamul kuzuzanya hagati y'abashakanye ari nabyo bituma urushako rwuzura e ikindi bakanazirikana ko impamvu nyamukuru y'umuryango no gushakisha ijuru buri wese ubana n'umugore na buri wese ubana n'umugabo mwimakaze yuko umuryango wanyu ari ikiraro cyo kujya mu ijuru cyangwa kujya mu muriro nugira ukorera volume ukagira uhuguza ubana nawe umenye yuko ushobora kwinjira mu muriro wa jahannam kubera guhuguza mugenzi wawe bityo rero buri cyo ukorera uwawe ukorera umugore wawe cyangwa se ukorera umugabo wawe uzirikane yuko imma kirakwinjiza mu ijuru cyangwa mu muriro ibyo byonyine nibyo bintu bishobora gutuma ingo zitekana inshallah tuzajya ku bindi bice tugende tureba aya masomo ajyanye na الأسرة من خلال السيرة النبوية umuryango tugende kunyigisho zinuma y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nibi kiba byadufasha kugira ngo turusheho gutunganya imiryango yacu هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته